abakunzi b'igicangiro TV ndabaramukije bahaye ikaze mbabwira rero kenshi ko iyo muhisemo igicaniro TV vi bamuhisemo neza maze rero nkuko mubizi turacyari muri ya minsi ijana minsi ijana twibuka jenoside yakorewe abatutsi muri iki gihe abantu babishoboye abantu bafite ibikomere ariko bamaze gukomera abantu bashaka ko abantu bamenya amateka igihugu cyacu cyanyuzemo abantu bavuga bati kuvuga ubuhamya bwanjye bushobora kugira icyo bufasha abandi ndetse bikaba n'uburyo bwo kugira ngo abatandika nibura bagire aho babika ibyo bintu byababayeho tubibona rero henshi hatandukanye abantu benshi bagira ubwo butwari bwo kuza kugira icyo bavuga kwerekana ubunyamaswa bw'ubwicanyi bwakoreshejwe igihe jenoside yari arimo ikorerwa abatutsi kwerekana ubugome bwabaye muri icyo gihe bw'indengakamere ariko kandi tukanavuga n'uburyo ingabo zari za rpf ingabo za rpf zakijeje abantu ukuntu zatabaye abantu ndetse ukuntu nyine zahagaritse jenoside yari irimo ikorerwa abatutsi mvuze ko abantu babishoye abantu b’intwara abantu bafite ubwo butwari bwo kuza kubivuga babivuga kandi ni ibintu byiza kuza kwimurutariza ibyo bintu kugira ngo ejo bundi hatazagira uvuga ko ibyo bintu bitabayeho ariko hari abagiye hari abagiye badashobora rero kuba baboneka ngo babivuge twe rero duhari kubera bo twebwe turahari kubera bo ahangiye kubabwira uburyo umuntu yishwe n'inshuti ze babanye bakuranye baturanye mbese basangiye akabisi agahinda ariko bimwe tujya tuvuga umunsi warageze ibyo bintu byose barabyibagirwa kumwe ubuziranye n'umuntu ujya iwabo ndetse binabaye ngombwa ukaba wagorobereza ukaba warara aho hantu bya bindi umuntu umubana mu buzima bwose inzogera yaravuze ibyo byose byaribagiranye uko bakuranye bakina umupira ari abana aho biganye muri ekuru pirimeri aho babanye muri ekorosegonderi byose biribagirana umuntu bafata imiyoro baramutema umuntu baramwica bamwica uruhuza ndetse bahitamo aho bamwicira uko bamwica kugira ngo bamubabaze bikomeye benshi rero bigeze kujya bibaza urupfu uwitwa dogore dogore abantu baramuzi mu mujyi wa kigali dogore yari umusore eeeeh mwiza ku mutima ariko yari na mwiza mu gihagararo ku mubiri yakundwaga rero n'abantu benshi yari afite rero n'umutima mwiza dogori yaratuye i nyamirambo ise rwa muninji yaratuye i nyamirambo eeeeh abantu rero barabizi banazi neza ko iyo binyura bakora dogori inzu yabanzaga niyo dogori yabagamo karitsiye rero yabagamo yitwaga mu gitwa dogore rero yize nk'abandi bose yize mu rwanda yigeze kwiga kuri apakopu ariko yigeze na none kubera amateka abantu mwese muzi dogore yigeze no kujya asohoka akajya kwiga hanze akajya kwiga igoma dogore yaratemberaga yari umuntu ugera i bujumbura yari umuntu ugera i inayirobi dogorere yakundaga ubuzima yakundaga ubuzima yakundaga yari umusore ukunda kwambara neza yari umusore ukunda ndetse umuziki abantu twese tubimuziho ariko dogora akagwa neza akabana n'abantu neza ntabwo twigeze tumenya rwose dogore mu ngorane no mu ndambara dogore rero mbere y'uko indege igwa Dogori yari amaze igihe rwose yibera mu mujyi wa Nairobi aho dogore yageragezaga gushakisha ibyangombwa bizamutwara mu I iburayi kubera ko murebuka icyo gihe rwose ibintu mu rwanda byari bimeze nabi nyuma y'uko haza amashyaka menshi nyuma y'uko nyine na none interahamwe hamwe birirwa hariya za nyamirambo birukankana mu mihanda ibintu bikomeye urubyiruko rw'amashyaka ruhora rurwana rimwe na rimwe umuntu akaba yabigwamo dogore rero yarabirebye asanga ibintu birakomeye ashakisha ukuntu yazava mu gihugu ariko ntabwo byari byoroshye ngera rero ku giti cya ngenzi ko hari umuntu wamufashaga mu buryo bwo kugira ngo azabone impapuro zimukura mu rwanda akaba rero yaravuga ati ubashije kugera hano i Nairobi umuntu yabishaka ishaka byaje kuboneka ariko ikibazo kiza kuvuga ngo ufite pasiporo y'u rwanda ibyo byangombwa turabigwa ariko turabiguhera mu rwanda ni ukuvuga ngo yagomba kugaruka mu rwanda hanyuma noneho akaba ariho azahagurukira bitewe n'uko bavugaga bati ubwo viza ni guhera mu rwanda kuko niho tubona uri niho mbese pasiporo yawe irarojisita cyangwa se ni na pasiporo y'u rwanda nguku uko ibintu byari bimeze Dogo rero yabaye akihagera nyine indege biragoye muzi ko bavuga ko abantu badashobo batagomba gusohoka bashyiraho za kuvurife bashyiraho ariko ibyo ngibyo byarebaga nyine abatutsi kuko abandi baragendaga iyo bagendaga ntacyo bakubazaga ariko abandi baragendaga ni nayo mpamvu nyine abishe dogo nyine babashije kumugeraho nuko bo bagendaga kandi badashobora kugenda rero hariho abantu b'inshuti abantu b'inshuti ndetse usanga barakoraga uko bashoboye kugira ngo bakize dogor rero yabanje kugerageza gushaka kujya muri cese kubera ko bagerageje kumuhamagara bavuga bati dogore tugufashe ariko nk'uko mubizi ntabwo ngo ndavuga ababizi babanye na dogori cyangwa abageze iwe cyangwa se bageze iwabo cyangwa se abandi b'inshuti muzi neza ko ntabwo kwa dogori hari telefoni telefone fikisi kuko icyo gihe hakoraga za telefoni fikisi mu rwanda ndetse ibintu byerekeranye na kominikasiyo wasangaga byanagoranye dogore rero hari ukuntu yagerageje gushakisha ahantu hari telefoni kugira ngo abashe guhamagara abo bantu ababwira ati ndacyariho ariko ntimurebe ukuntu umuntu aba abo nabo mu buryo bwo kohereza mesaje hari undi muntu bacagaho impamvu ntaza kuvuga uyu muntu ni uko yagize igihe cyo ku cyo kubihanirwa arafungwa arafungurwa akaba rero ari mu buzima busanzwe nta kamaro ko kugarura amazina ye hano mu kiganiro ariko bacishaga rero ubutumwa kuri uwo muntu noneho ngo barebe bamenye neza niba dogora atarafite dogore rero mu gushakisha uko yakira abishe kuntu yareba ukuntu yihishe ukuntu yashakisha ukuntu ava mu gitwa ava i akagera aho yibaza ashobora gukura ubuzima uwa mbere yabanje kwiyambaza n'ikajugunyambera yasabye kajuga kajugunyambera kuza kuhamukura kumukura kajugunyambera yarabimwemereye yarabimwemereye ikindi yarabishoboye noneho nawe akohereza ubutumwa kuri ba bandi ati kababwira ati Robert yanyemereye cyo koze ko aza kuntwara ku kagoroba kuko atantwara ku manywa ntabwo rero yaje kumutwara noneho ku kagoroba mpamumu bajije rero aravuga atireka da intumwa iragendera avuga iti ntago yaba yakiza kumutwara aha rero mbibutse ko ibintu byabaga byihuta cyane wajyaga kumva ukumva umuntu uyu nguyu yarapfuye uyu arapfuye uyu aragiye hariho rero umugabo waje gupfa nawe bamwishe abantu benshi baramuzi uyu yapfuye ga yapfuye rwose igihe gitoya yemerera dogorofa ni umugabo witwa jeanvier umugabo witwa jeanvier abantu benshi muramuzi yacuruzaga piyesi do rechange hariya hafi ya rompuwe kuri etabule simari uyu mugabo abatamuzi cyangwa se ababa bakivuga bati ni uwuhe uriya muri kiriya gihe mu rwanda kubera ubuke bw'imodoka nziza ubuke bw'imodoka nziza zahabaga n'ubuke bw'abantu ntabwo abantu bari bari benshi mu mujyi cyane wasangaga abantu baziranye umuntu wese watungaga imodoka nziza umuntu wese yabaga munsi mbibutse rero ko uyu janvier yari atuye nyamirambo aba amuzi rero acuruza ibi bya piyesi do reishanje muzi neza ko iyi modoka mvuga yari korosi kantiri y'umweru korosi kantiri y'umweru guca mu mujyi umuntu wese yarayirebaga ni zimwe za kera ariko icyo gihe yari imodoka ikomeye cyane abantu benshi bari bayizi ni kimenyemenyi abari bazifite bari bazwi ubwo ndagerageza kugira ngo abantu babashe kumenya uwo jambo iyo uwo ari we undi muntu wari ufite iyo modoka mwumve ukuntu nyine iyo modoka ari imodoka y'agaciro yari ndagije ndagije yari afite nk'iyo modoka undi yari antoine sebera imodoka zari eshatu cross country z'umweru mercedes beza rero yari muri abo ngabo so yari umuntu rero w'umukire jeanver akaba rero yari umugabo w'inzobe umugabo muremure w'inzobe jeanver rero aba ngaba baramwishe mu bamwishe harimo uwo benshi bazi mu mujyi wa kigali interahamwe kabombo rusimbi ariko ubundi amazina ye ni fide fide rero akaba ari mu bagiye kwica aho ngaho kuko imodoka yagiye gufata dogori yari iy'uwo wari umaze kwicwa ndetse twamenye ko n'iyo modoka yakomeje gukora ibikorwa nk'ibyo ngibyo hanyuma nyuma baranayambukanye ijya kuri guma icyo gihe rero umunsi ukurikiyeho ubwo ntabwo kajugunbaro yamufashe ntabwo yagiye kumutwara icyabaye niki iki ni uko iyo kubona abona baraje kumutwara hariya mu gitwa iwabo ndabamenyesha ko aho hantu mugitwa dogora yashobora gukizwa n'abantu benshi bari bahari kuko bose bari ntirabo bashobora kumukiza nta bamukijije baraje rero bati noneho ngwino ujye mu modoka ngo tugende tujye kunywa akantu niko bavugaga mbese bamwereka ko nta kibazo gihari bamubwira bati ngwino tugende dufata agacupa dogore of course ntabwo yabonaga ko ibyo bintu ari byo dogore yarabyanze Dogora byanze abyanze hagombaga kujyamo ikintu cy'ingufu kuko abisoroma bagombaga kumwica dogore baramukurubana ubwo urumva yari kumwe n'abandi dogore baramukurubana bamushyira muri iyo modoka muri iyo Mercedes benzi bavuye kwiba kwa janvier nawe bamwishe dogore ntabwo bamujyanye kure dogore ntabwo bamujyanye kure kuko aho bamwicira bari bamaze kuhabona bari bamaze kuhiga neza kuko dogori yari umuntu uzwi kandi ukunzwe bagombaga gukora vuba kugira ngo bamwice bataramutabara iyo rero bamutwara ahantu harehare yashoboraga kubona abamutabara abishyi rero ntabwo babikunze fideje Rusimbi nabo bari kumwe bamujyanye rero kwatasiyani murahazi hariya mu kigaraje abantu bazi i nyamirambo ni hariya hafi ya la ravideyite aha hantu tuvuga buri muntu wese waho arahita yumva ibyo aribyo umvuze ravideyite umuntu ntahamenye la ravideyite ni hariya hantu abantu bahazi ko ari iwabo wa dijiberi abantu baramuzi bernard bernard bamuzi nk'umudije bernard bamuzi nk'umwaritiste ariko nanone bernard bamuzi ku byo abantu bitaga umusaperi uko yambaraga ukwe kwihariye ku buryo ntabwo rero bere ariko gucaho ngo ntubone imyenda yambaye vedete rero aho ngaho hafi aho ngaho niho kwatasiyana kwatasiyana rero hakaba hari akabari bitaga mu kigaraje muri ariyo mu kigaraje inyuma hariya habagamo umwobo umwobo munini cyane uwo mwobo wa na muremure urebye rero hajyagamo ibintu byerekeranye byose n'imyanda amazi ibyo mu kabari ukaba ari umwobo muremure kuva rero jenoside yakorewe abatutsi yatangira aha hantu bicaga abantu bakabashyiramo ndetse bashyiragamo abantu bazima kuko wari umwobo muremure utashoboraga kuvamo ntabwo wari kuvamo bagushyiragamo rero noneho abantu bamara kuzuramo bakazana garinadi bakayiteramo dogore rero mu by'ukuri bamujyana yabonaga ibyo byo yabonaga ibyo byo kuko umuntu ujyanye guha agacupa cyangwa umuntu mugiye gusangira hari uburyo ikindi kandi icyo gihe se kubera iki waza guha umuntu agacupa muri icyo gihe ibintu birimo bicika imodoka zinyura ku mirambo ku mihanda noneho kandi kumukurura ukamushyiramo hanyuma bamwe bakicara hano abandi bakicara hano yabona agadanja biri bageze rero batase hano aho ngaho hariya ku kigaraje dogori yararebye kuko uwo mwobo yari yarabumvishe yari azi ko ibiri kuhabera dogori yararengera ariko ni igitangaza dogori yapfuye abibona ko apfuye abizi abibona abantu abantu uzi neza uri gusaba imbabazi uri gusaba tunyabona mu mbaba ni mwebwe mwagakoze ibingibi koko abo aba mwebwe mwakampije dogori yapfuye nabi ariko arareba asanga nta kundi yabigenza byarangiye abantu rero bavuga ngo dogore yagize aricyo rwose ngo arihanukira abazi fidele fidele yari umurwanyi fidele yari umuntu umugome cyane yari umuntu mubi abantu abakuranye na fidele abantu twese turabizi ukuntu umuntu nta muntu atanduranyijeho yari umuntu w'umusore rero wari ufite ibiboko binini wari ufite ndetse igipfunsi abantu bose barakibuka igipfunsi cye cyasaga kirimo amaga n'amaso ye yabaga atukura n'ukuntu yabagavuga fideli yari umuntu mubi cyane yari umuntu w'umugome ariko mu bihe bya nyuma fideli abantu bavuga ko atarakira umusore ahubwo hari hasigaye izina gusa urabona kwa hakunda ibyo kuko gusa umuntu w'umugome umuntu agira amahane umuntu ararwana ariko ubundi ntabwo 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 yarakira umusore yari yaranyunyutse kuko bavuga ko agomba kuba yararwaye ariko dogori we yari umusore dogori yari umusore eeeeh dogore ntabwo ari umunyamahanga yari umuntu mwiza cyane ariko yari umusore dogore dogore umusore muremure dogore yari afite hano harehare hano hanini ntabwo dogore tumuzi mu bintu by'amasiporo cyane ariko yari afite sitature ubona ko ari umusore nawe icyo gihe rero dogore ngo yagize atya ari aravuga ati birarange ntihahanireka nibura imbaraga zanjye za nyuma gihe icyo ntizikoza ngo ari rwose yivana nabi yipfunsi ngo bita fide rifiderera ngewe iyo mbitekereje nsanga yari muri ayido porovokasiyo kuko yaravuga ngo ati aba bantu aho kugira ngo banteme aba bantu aho kugira ngo banyice nabi iyo porovokasiyo yakoze ngira ngo ibyo yatekereje nabyo byabaye kuko akimukubita iyo ngumi yamukubise bogisi akimukubita bogisi abantu baramurasa abari bari kumwe na fide bahita bamurase kuko babaga bafite n'imbunda baramurasa ariko ahitagwa no muri wa mwobo kuko yari hafi yaho bivuga ngo rero dogore mu kugwa muri wa mwobo ni ayo masaso kuko buri saso niyo ryaba ari imwe iyo rikubise riragusunika rizana imbaraga yaguye mu mwobo rero bamurashe ariko dogore atapfuye Dogori yaguye mu mwobo atapfuye muri mu mwobo wo mu kigaraje kwatasi bakaba rero bari babanje gurumva barimo bamutwara mu modoka aho bagiye bamwambura utuntu uwambura isaha uwambura kaki akaba rwose yarafite dogore ntabwo yitwa umusore wambara neza Fideli abantu bazanyemoze Fideli bamuziho iminsi yose yindi mbere y'uko ahunga bamuziho umukandara wa dogori yahise yambara umukandara wa dogori ku buryo ni nacyo cyabwiye abantu uwamwishe kuko abantu bose bahise bavuga bati ariko fide yambaye umukandara wa dogori buriya ntabwo ari we wamwishe barakurikirana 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 abasanganyabya ariko nta nubwo fide yabihakanaga ahubwo wasangaga abantu bose bavuga bati watinyutse kwica Dogore ukabona bigizemo ikimwari ariko burya umuntu w’umwicanyi, yagomba kuba aravuga ngo ati nakoze neza eee iyo sentire rero ngo yarayambukanye rwose abazi n'urupfu rwe ngo yarayipfane ibyo rero navugaga dogore baramwishe dogore aguye mu mwobo ariko aracyahumeka hafi aho hafi aho hari umuntu wari urimo ukurikirana ibintu byose uko byagenze burya nk'ibi tuvuga ntabwo twari kuzabimenya kubera ko nyine nta gihamya twari kuzabona ariko nibura hari abantu babaga bareba bakaba bavuga uko byagenze bigatuma nibura natwe dutanga ubuhamya nk'uko abandi bajya babutanga barakutse jenoside yakorewe abatutsi ariko ubu twebwe turabutanga nk'abantu nibura bibuka umuntu kubera ko iyo abantu batangiye guhakana jenoside yakorewe abatutsi iyo abantu batangiye kuvuga ko ibyo bintu bitabayeho ikintu nk'iki ngiki kiragaruka kikajya mu maso y'abantu kikaza kikajya mu matwi y'abantu abantu bakabaga batari koko ko wamugane nk'ibi bintu byari bike abantu baziranye abantu b'inshuti abantu bicaranye abantu basangiye abantu biganye ngaho namwe mwe byari bike uwo muntu rero yari umwana w'umukobwa wakundaga dogori cyane wakundaga dogori cyane ariko akaba atarahigwaga yari rero ibintu byose yarabibonye asa n'uwikinze ahantu ikintu cyamubabaje ni iki ni uko yakomeje kugeza kuri uwo mvuvu akayayumva dogora hirita mu mwobo akajya yumva dogore ahita amumwobo kubera iki kubera ko yararashwe ntiyapfa ntabwo yasapfa yageze aho rero umwana w'umukobwa abibwira abantu uko byagenze ndetse ababwira ko nyine yajyaga aho ngaho ngo yumve ko dogore yaba akiri mu mwuka ubuhamya nk'ubungubu ni ubuhamya bw'amateka ni ubuhamya bw'amateka azatuma abantu nibura bamenya urupfu rwa dogori ariko banamenya neza ubukana bwari buri muri iki kintu cyo kuba kumara abantu ku icumu aha hantu harakomeye cyane kubera ko niho wumva uburemere uburemere bwa jenoside yakorewe abatutsi umuturanyi wawe muturanyi hari metero zingahe kwa ndayitabi ba riyonso ba muri ba kamarade bashoboraga kumukiza hari metero zingahe aba bantu nibo bafashe matirida baramutwara bamwica ruyaruzi baramuvura matirida wo kwa kamanzi hari metero zinga hacagamo muhanda ibi bintu biratangaje ariko mureke tujye tubivuga ni ibintu umuntu n'ubwenge butakira ndagira ngo abafite ibindi bazi bazagira icyo batubwira muri komenti abafite icyo batwongerera bazagira ibyo batubwira muri comment abafite na none kuba bavuga bati ''kuba mugabowe ntabwo ibyo tuvuze tubyeme'' n'uburenganzira bwayo namwe muzabibuze ariko muvuge noneho ibizima hanyuma mu kunyomoza namwe muduha amakuru yanyu muhagazeho eeee rero mashimire kuko iki kiganiro ntabwo ari ikiganiro cyoroshye mbashimire kuba muduteze amatwi kuba mwumvisha ubuhamya nababwiye ko ni ubuhamya ntabwo ari ubwange ariko ni uburyo bwo kugarura umuvandimwe no kugarura inshuti ya benshi no kugarura umuntu ugaragaza ko kuba akishwa urubozo yishwe n'inshuti yishwe n'abari inshuti kuko sinumva ko bari inshuti barishuti barabaturanyi baribazanye barigana ahangaha ni ikintu gikomeye reka rero duhagarikira ahangaha buri wese wadukurikiye mwifurize ibihe byiza aho aherereye hanyuma hano ku gicaniro n'akagaruka murakoze cyane